ku ma Instagram hari noneho simbizi ngo nabaye icyambere cyo njye ntabwo mbana na famiye yanjye tu gusa bibana ari mari kandi ibyabaye kera hafi imyaka igiye gushira rero wabahaye amakuru nabwire neza hano aha Marseille nta munyarwanda duturanye nawe pe nta kuva aho ndi ujya kureba ahantu h'umunyarwanda ari naho ugenda isaha n'iminota na train ariko ibishoboka byose bigaragare ko rimere wabikoze nyine tumu kandi ibi byose mubona ahangaha ku mbuga nyine ku matwita ibi byatewe na mama uriya muhuri kubona uyu ntukomereka byatewe na mere uriya uri kurwana singize n'ibirebire mw'abantu mwe gusa nyine mwirinde kuvuga amagambo mabi umupfitaho mu rugo ukomeretsa ololo nimba ari ololo sinzi nakumvishe voice yawe ndayizi pe nyuma y'imyaka myinshi ariko ntabwo nakuyoberwa ijwi ryawe ukuntu bimeze pe uzi ukuri yuko uriya mwana w'umukobwa wahoraga kwitwa mu nkambi nyine tu kandi nimba unanzi uzi famiye yanjye uzi uburyo bakuzemo sibyo yakubitwaga nande yakubitwaga nande nyine uko yabivuze ntuzi ukuntu bamukubitaga ntuzi n'impamvu uyu mwana atari se ntuzi n'impamvu vie atari se w'uyu mwana njye niko nabihamya uyu mukobwa afite kuba yaragiye muri state umwana w'umukobwa afite nk'imyaka ingahe 4 of course nimba ntibeshe kubera amuzi uyu mukobwa anzi ndi umwana wuriya azi na famiye yanjye azi bose azi byose kuri pe arabizi urumva rero ukuntu bimeze kubaza famiye yanjye ni nawe ufite n'amakuru ni voice mbese ni nawe uvugana na mama sibyo nimba mama ari kugufata yenda wakubwira kubera ko ngiye muri akaya nta kintu uri kumfata ntabwo ari kumbwira uko mbayeho ngiye nyine iyo ashaka n'umpamagara tukavugana naho ngiye muhamagana yisha naho undi sisi wanjye nimba uzi ko nawe afite vie wiwe simbizi ugwende niwe ubizi kubera ko nawe uri umuntu w'umukobwa nyine ufite ukuntu umwana avuganaga yenda afite ukuntu yabikubwiraga ariko ntabwo umubyeyi yavangura abana be direct ako kanya ngo nangiza ayubwira ako kanya ngo bivugiraho we yategereje yuko yenda nibagira icyo bageraho bamaze gukura n'undi namaze gukura azabivuga niko yenda ngiye nabibonye yabivugiye anga tugeze aha nibwo umwana w'umukobwa yamenye ko afite se nyine tu urakoze nyine niyo mpamvu ntabwo nyine ndabizi pe ibintu byose mwanyuzemo pe mushobora kuba munafite nyine like depression bitewe n'ibintu byose mwanyuzemo so ariko icyo nzi cyo nuko papa wanyu nyine we yaranabizi neza ko nyine uriya mwana Kevin mudahuje nyine papa afite papa wiwe abamwe turamuzi rero yego turabyumva pe ni mama wanyu wabashizemo icyo kintu kitari cyiza cyo mu muryango mbese n'ukuri kandi nyine mama wiwe ntago ashaka kwitaba phone n'abantu arimo kwitaba ari kubitaba ari kubabwira nabi ngo basebeje umwana wiwe ibintu nk'ibyo mbese nuko ari kumbwira ni njye ari gutera ni njye ari kwanjama ntabwo kuko nyine birumvikana ngo ngo ni wowe ngo wayohereje nyine nimba ari cici iyi video ni yayihaye mere wawe njumve ko nanakuzi iyi video yayihaye mere wawe ibyabaye byose nimwe mwabikoze ariko ikibazo ni gutera nta nubwo ari no gushaka kumfata oya yari yaranze kuyimuhereza kuko mama wawe uramizi ko mama wawe ni ndema mama so yari yaranze kuyimuhereza ngenda nakuzi nge nahise nkumenya yari yaranze kuyimuha ari kuvuga ngo nyine ngo atazamwanga atazangagura uwari nyine ngo bitewe n'ibintu bibi yakoze so ntabwo yari ashaka kuyimuhereza na mama wanjye yayibonye nijoro ntabwo nijoro ariko nimero wayimuhaye
alhamdulillah Okay, ntabwo reka tuve reka gatoya tugaruke gato Lolo ubu uri ahangaha gato. Jonathan, byagenze gute kugira ngo mama wawe akubite akomeretswe? Turi kuvuga kuri mushiki wawe kuko video niyo yakuruye amarangamutima y'abantu, ariko mama wawe nawe bamushwanyaguje isura. Byagenze gute kugira ngo umwana akubite nyina bigeze hariya? undi godfather simbizi, undi njye navuga ko yenda nk'ikintu cy'umuryango nyine tu Roro nimba abizi, nimba Roro arimo abizi yenda arabizi ko ari nk'ikintu cy'umuryango, Ni impano ni impano mbese mu muryango. cyore. Mm. impano yo kurwana no gukubitana. Akubita ntibagarure. Komeza. Urumva Uretse kari aho nyine mu nzu, njye niko wenda nabifata, gusa kuri njyewe simbizi pe, kugira wenda ntabwo wenda ko ari mere, intandaro ya byose ni mere. Bro wiseka ntabwo bisekeje, intandaro yose ni mere uba wabiteye. Baha, uretse gatoya, ndashaka kugira ngo dufate ibibazo bike. First of all, ibi ngibi ni ntekereza ko n'impamvu y'iyi space twifuza ko kandi nibyo tukifuza ko uriya mwana w'umukobwa imva n'imvano intandaro zaba zivuye, ngira ngo mwumvishe na Loro, imva n'imvano byaba byaraturutse ku mubyeyi, ku buryo hatabaye uburyo habaye communication bikagera hariya. Still turacyakeneye justice ku mwana w'umukobwa. Uriya mwana w'umukobwa wakubiswe bigeze hariya, nubwo yahawe ubutabera, niba ubutabera utubwiye ariko biri yarakatiwe kandi turaza kubimenya. Icyo twifuza ni ukuri ya mwana w'umukobwa yakwitabwaho agahabwa ubutabera, kuko niba muvuga ko uri mama wanyu aya masaha wanze kuvugana n'uwari we wese avuga ko yasabye ko uriya mwana uyu bro, uyu muryango wagira ngo waravumwe pe na papa w'uwo mwana yakubise inyundo yamukubise inyundo baramufunga mu Rwanda cyore. Ngira ngo muri kubyumva ngo na nyina w'uyu mwana yakubise ni message nakiye. Ibi ngibi nibyo, ibi bintu by'inyundo hari ikintu babitubwiraho Jonathan? Njyewe ni byinshi ibyo wavuga byose nabyemera kubera ko nzi famiye yanjye, ntabwo ari ikintu mu Rwanda papa wanyu yakubise inyundo. Njyewe ikibazo ni DJ Brian ni umva vivi DJ Brian wimugira ikibazo, nta bundi bugome arimo kubiseka. Don't worry DJ Brian wikwita ku ma emoji. Ibi bintu by'inyundo urabizi? nta kintu ntazi byose Godfather, nta kintu ntazi. Muze kwihangana abantu muri aha, ni ukuvuga ngo izi ni ingaruka tujye twumvikana ibintu. Niyo mpamvu navuze ngo space yahindutse, amarangamutima muze kuyarambika hasi, kuko ibi ni ibintu ntekereza ko ni ingaruka. Uyu mwana yabwiye mama, arambwira ati mama, kubyara ni ikintu kimwe no kurera ni ikindi. Uko waratubyaye nibyo, nanjye ubu ndakuze nabyara, ariko se warababyaye urabarera? Waduhaye uburere? Was the good question, ariko mama numvaga afite isindwe, ntabwo yabashije gusubiza icyo kibazo. So tukiri ahangaha rero, reka nsabe ikintu kimwe ku bantu babyumva, tubyumvikane. Izi ni ingaruka nk'uko muri kubyumva, aba barabizi, yaba ari kunyandikira, yaba Loro waduhaye source y'aya makuru. Urumva ko ni ikibazo gifite inkomoko, ni violence abana bakomora ku babyeyi. To be honest, tuze kureba ahangaha, ni ukuvuga ngo umwana yatanze icyo yahawe. Ariyo mpamvu ni ukuvuga ngo kugeza aya masaha ntabwo ngiye ndibuze kwirengagiza amakosa y'uyu mubyeyi gukundana n'uyu muzungu, abana agatumura mu gihugu bataramara muri imyaka 3. Fafa, tugerageze. Niba murabwiye ngo nituza kureba realite y'iki kintu, uyu mwana yamaze gufata side ya mukuru we bitewe n'uburyo bakuze, bitewe na situation y'umuryango bakuriwemo. Bageze mu gihugu aho kugira ngo umubyeyi afate abana biyubake bagire orientation, ati toka hapa afashe umuzungu, akundanye n'umuzungu. Muri kubira bamwese yego Godfather birumvikana. Hanyuma ntabwo twebwe na gato nekereza ko n'uyu murumuna we no muri video uyu mwana numvisha bivuga, aravuga ati uriya makosa yakoze n'ibyo yakoze byo gukubita mushiki we ari gusavinga, ari kubihana. Ariko se mama, wowe wamuteze umutego akisanga muri kara yakaga bitewe no kumurakaza no kumucaginga, kandi uzi caprice ze.
wowe kuki utemera ikosa wakoze? Twumvikane ikintu kimwe rero, ntaza kuvuga ko mfite sayidi, kuko njye sayidi mfite niyo uriya mwana w'umukobwa no kumenya ubuzima arimo. Nshimire Irene wakurikiye aya makuru, Irene ari mu bantu bafashije gushaka aya makuru no kugeza tugeze kuri uyu mwana. Uyu musore yari yanyandikiye, ariko mu bantu barenga 100 bari banyandikiye, ntabwo nagomba kumenya uwo ari we, ntabwo igeze introduce ngo menye niba afitanye isano nawe. Irene niwe wabashije kumumenya, anampereza contact ze, nsanga yari yanyandikiye, turavugana. Rene warakoze. So tuganira cyangwa tufata ijambo muri iki kibazo, tuje gusanga ko ikibazo ari imva n'imvano yo mu muryango, ari amakimbirane yo mu muryango, abana batanze icyo bari bafite. Ntituze kubyirengagiza. Abana bagaragaje cyangwa batanze uburere bahawe n'aba babyeyi. Niba papa wabo yarafungwa yakubise nyina inyundo, undi agakoresha amaboko, yewe ahubwo dushimire kuri mwana atamwishe. Yeah, Nuza Godfa, actually, I'm trying to protect this young boy. Uyu musore, he's brave. Kuza hano gatanga buno buhamya nuko nyina yanze. I really appreciate Vivi. I really appreciate kubera ko ubaye intwari one way or another, no kuza kuba urimo kwakira bino bibazo like on behalf of the family. Ukiriariza ikibazo mu banyarwanda naho byabaye viral ahantu hose ino video. So reka dusabe abantu bagiye kuvuga abandi bakurikiraho, ntimwataka uyu musore, ahubwo ture moving forward. Nje mbere yuko tujya kukurikiyeho, Lolo, can you open your mic? Ndashaka ngewe nkeneye kumenya, ngewe ndi mukura street y'uyu mwana w'umukobwa. Vivi mu musaza batubwiye ko ari okay. Irenda tubwiye ko umwana ari ku ishuri. Lolo, n'ufite ufite amakuru y'umuryango, ndashaka kumva nako kubikonfaminga. Umukobwa ni muzima, ari ku ishuri arimo ariga. Lolo, open your mic. Ni Ololo.